atukagenda unserereza uvuga ko amafaranga ngiye nigeze nkwambura abibwira umugabo wawe ee unda tse ngo nimbutaranyambuye ngaho nyishyura unda ati nayo naguha amabere ya nyoko kubera ko igice cyo haragurira yambaye ubusa twabonye nko munsi yibere hari ikintu hari nk'amaraso yavuriye nk'imbere nko munsi yibere ubwicanyi bumeze nabi rwose abayobozi bakwiye kudukikiranira abaturage banyakibande sinyakibane ni mu mudugudu wa Gatoki bimeze nabi rwose birababaje amakuru y'urupfu rw'umuturage witwa Ntawuruhunga Innocent warutuye mu murenge wa Kabarore abaturage bavuga ko ngo byatangiye ari gushyamirana n'uwitwa Emmanuel aho ngo bapfaga 5000 uyu Emmanuel yari arimo nyakwigendera akabari nabyo bikekwa ko bishobora kuba byarabaye imbarutso yo kuba uyu nyakwigendera yarahasize ubuzima twagiye kumva twumva aratabaje ngo ni mu ntabare ngo papa munezero ngo nanciye baranteye bahamagaye ahamagaye sinagiye sinahise nsoka ngo njye kureba kuko mfite impanga zari zirimo zirantesha umutwe zirira nsohotse nsanga abo bagabo barahanga ku muhanda bari ku muhanda mu byari harimo arabakiza ari kuvuga ngo papa munezero unshakaho iki wandetse mbwira nta uruhunga ngo wamanutse ukigira mu ruhita ko nubundi ndi kubona ibyawe bigiye kukurangirana ubwo rero yanga kumanuka yanze kumanuka rero mubyara akomeza afatana nshimiye amukomeje gufata niho byahise nk'ibihoshorokaho turagenda nsubira mu rugo nsubiye mu rugo niho nagarutse numva nanone barongeye baravuze ngo aramwishe na nubwo bwishyu bapfaga ayo mafaranga ntago ashaka ko akomeza kumusuzugura kandi ari mu nzu ye umuntu wari uhari wabonye ko yamugwanya agafite ibihe bikoresho ashobora kuba nabyo yamwicishije bwa mbere bibaye yari afitemo isuka hazamo umukecuru arayimwaka amaze kuyimwaka niho byahoshorotse aragenda nta ikindi cya kabiri yamwicishije nacyo twabonye abatuye muri aka gace bakomeza bagaragaza ko ngo aka gace gakunze kuba mu rugomo dore ko ngo uyu muturage abaye wa gatatu hasize ubuzima azira gukubitwa na bagenzi be uyu bwicanyi bwose burasanzwe muri iyi sibo muri zone harundi nko mu matariki muri uku kwa mbere tuvuyemo harundi wapfuye aguye haruguru hariya yishwe n'inkoni yakubitiwe kwa nyirabukwe yagiye gucyura ngo umugore we apfa gucyo uyu mugabo nyakwigendera yari umuntu mwiza rwose ntacyo yaratwaye ahubwo umupangayi warucumbitsemo hano niwe kibazo umugabo nyakwigendera ntari birye rwose twamukundaga ntari bini yitwaga Ntawuruhunga Innocent twese twahageze dutabaye twumva induru dusanga bamwishe aryamye hara kumubyare uyu abaye wa gatatu yicwa n'inkoni tukabega ubujya apfuye amambere hadashize n'ameza abiri mubaje na polisi yavuga ko havuye ejo bundi n'undi hari huvu uwishwe n'inkoni hasanzwe urugomo ahantu hasanzwe urugomo rwose abaha abantu benshi bimuza nuza rwose bamaye bo bateye ubwoba kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru inzego zitandukanye z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo twagakwiye kuvugisha ntibyahise bidukundira gusa amakuru dukesha inzego z'ibanze z'ubuyobozi muri aka gace nuko uyu Emmanuel ngo yari yamaze gutabwa muri yombi mu gihe umurambo wa nyakwigendera wo wari ukiri kwa muganga gusa abatuye muri aka gace bagakomeza gusaba inzego zibishinzwe ko abagize uruhare mu kumuvutsa ubuzima ngo bagakwiye gukurikiranwa ndetse ngo bagahanwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Aba bahinzi bo mu mirenge ya Cyanika na Kagugu mu karere ka Burera baravuga ko babangamiwe no kuba muri iki gihe kibiba bari guhinga amasaka maze bagacibwa amafaranga y'amande cyangwa se bagafungwa ibintu bavuga ko bidakwiye kuko ngo batazi impamvu yabyo bikaba birimo no kubateza ibihombo aba bafashe ntara babonye sinabatanga ndi nurugero ko babajeje kugira kubafunga bafungiye ngo ejo barabagire mu kidaba bafite amasuka ngo bahinze amasaka abagiye bakwata amasuka bakayagusubiza ubahaye nk'icumi nanga 20 bitewe no gufasha iwari we mudugudu nanga badaso turi mu giturage ntibamenye ngo dukeneye guhinga umuntu azaba ari i Kigali amenye ikintu kera hano mu kidaho
Aba baturage baravuga ko bari basanzwe bahinga amasaka bikabafasha kwivana mu bukene no kwiteza imbere, dore ko ngamasaka ari cyo gihingwa gikunze kwera cyane muri aka gace batuyemo. Kuba rero barimo kubuzwa kuyahinga ngo bikaba birimo kubagira ingaruka zikomeye. Amasaka nyakuramo mituweli sibyo, ubu bishimo twarahinze ntibyeze. None mugiye biteze, ariko amasaka yonyejeje ndagurisha umufuka w'amasaka nakuramo mituweli, ngakuramo delivery y'abanyeshuri. Kana masaka ariko musururu tuvu, ariko musururu tubonagamo n'igikoma byose akaba ariko dukora iki ne nabayobozi turanayahinga bakanayakuraguza. Kuri iki kibazo, guverineri w'intara y'Amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko agiye kugikurikirana kugira ngo hamenyekane neza impamvu yabyo. Aya makuru ntayo nari mfite, ariko reka mpite mbikurikirana byaba atari byo kashi. Kandi ntabwo nari mbizi ko batangiye no kuyiba amasaka igihe cyaryo cyageze, ariko ubwo reka mbikurikire. Kagogo na cyane kuba bamwe bacibwa amafaranga n'inzego z'ibanze abandi bagafungwa ngo nuko bahinze amasaka. Aba baturage baravuga ko ibi bintu bidasobanutse neza, kuko ngo nta bukangurambaga bwigeze bubaho, hagataho bakaba basaba ko iki kibazo cyahagurukirwa kigahabwa umurongo nyawo, dore ko ngo nayo mafaranga bacibwa nta gitansi bahabwa. Byumvikana ko ngo ayo mafaranga ashobora kuba yigira mu mifuka ya bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze. Abaga igihe bakwatse amasuka bakayagusubiza ubahaye nk'icumi nanga makumyabiri bitewe no gufasha uwariwe umudugudu nanga badasuka. Gaston Irembere, BTN TV. Hari nijoro ubwo nasohotse nsanga umuntu urimo kuvuga ururimi tutazi. Mu gituro cyo kuri wa kabiri tariki 16 Mutarama 2023 nibwo abaturage bo mu murenge wa Ruvu w'akarere ka Rubavu bashimwe n'ubuyobozi bw'akarere ku ruhare bakomeje kugaragaza mu kwicungira umutekano bafatanyije n'inzego z'ubuyobozi bafasha abasirikare bo mu gisirikare cya Congo FARDC ubwo binjiraga ku butaka bw'u Rwanda. Hari nijoro ubwo nasohotse nsanga umuntu urimo kuvuga ururimi tutazi arimo gutangira abantu ku muhanda kubera ko ni umuhanda nyabagendwa. Bari abantu batatu, ariko mbona umwe arimo ashaka gukora ibikorwa bitajyanye. Nibwo nahise ntangira amakuru ku gihe, nshimira n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubavu. Iyo umutabaje isaha ku isaha, igihe cyose umukenereye ujya kubona ukabona yakugezeho. Ariko kubera ko ari ibintu yagize nk'ibiryo bye muri make, iyo umutabaje ahita aza yiruka ako kanya, twaratabaje duhita tubona ubutabazi bwihuse buraje. Nibwo umwe yashatse kurwana baramufata bamushyikiriza aho bakwiye kumushyikiriza, birangira bose imigambi bari bagambiriye idashyitse. Ni nacyo nshimira Leta y'Ubumwe muri iki gihe ko ikorera igikorwa vuba kandi ku gihe. Ubwitangazamakuru ryaganiraga n'abaturage b'abasirikare batatu bo mu gisirikare cya Congo FARDC bakimara gufatwa bagize bate. Amasasu numvishe muri atatu gamaje gavuga. Gamaze kuvuga ndangije ndavati si Imana ni ibiki bibaye. Numva ngize ubwoba bibango mbwamvukama ku gitandukira ngo ndebe nyine ibiri ku muhanda. Kangeze ku muhanda nzanga bari kuvuga yuko ari abasirikare ba Congo baje basohorera hehe muri kabari ya mbere. Ariko wa mbere aho bavuye yahise akahamagara umutura gufite telefone ati muhamagara inzego z'igihugu twagize ute twinjiriwe. Ubwo bageze aho nyuma yaho barakokinga, bakokinze bari barumwe bose bagira ute bagira ubwoba. Bageze ubwoba nibwo bageze nyiri kabari naho ngaba nguka se gukira uruhande, naho ahita akahamagara inzego ati yewe muze twatewe. Ubwo cyo koza abasirikare b'inahane bo bageze aho bagize ute mu minota itarenze itanu babimenye mwako gace k'iwacu. Abo baturage bakomeza bagira inama bagenzi babo batuye mu mirenge n'imbibi n'igihugu cy'abaturanyi guhora bari maso ngo ari nako bagaragaza uruhare rwabo mu kwicungira umutekano. Inama nagira abaturage baturiye imipaka y'ibihugu byombi, icya mbere ni ukuba maso bagatangira amakuru ku gihe, ibyo babona batizeye neza cyangwa batazi aho bava naho bagera bagatangira amakuru ku gihe. Nyine buri wese akabiso rya mugenzi we ubonye umuntu niwe watazi agatanga amakuru, polisi iratwegera agahamagara kuri polisi, dufite nimero za polisi igatabara ikazi igakora ibyo ishinzwe. Itangazamakuru riganira na Murirwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yaritangaje ko impamvu yatumye bashimira abaturage ngo ari kwigikorwa bakoze ngo ari indashyikirwa. Kuko iyo bikunda bagatinya bari guhunga wa mwanzi akinjira mu gihugu akisanzura akagi cyangwa se agafatwa yageze kure. Ibyo rero bo ntabwo bagiye mu bintu byo gutinya cyangwa kuva gusigana, ahubwo bo bwabo nibo bahisha bafata icyemezo.
ibyo rero nibyo twifuriza umunyarubavu wese cyangwa umunyarwanda wese kumenya ko igihugu ari icyacu twese ko buri wese agifiteho inshingano kandi ko nta kintu na kimwe cyatunanira igihe cyose habayeho bufatanye ari nabwo bakoze kuko bahise batanga amakuru nyuma baza kunganirwa ibyo rero ni ibikorwa twifuriza buri muturage wese wa Rubavu mu itangazo ugeshizwe agaragara n'igisirikare cy'u Rwanda RDF yavugaga ko abasirikare ba FARDC bafashwe ari Sergeant Asman Mpenda w'imyaka 33 ndetse na Kapu Nyaseke Nkoyi w'imyaka 28 ndetse na mugenzi wabo barashwe agahita apfa bakaba bari bafite udupfunyika 105 tw'urumogi ndetse n'imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 Jacques Tuishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.